izo mbaraga urazikeneye umugore yayobora umugore yakubaka umugore yacuruza katari inyonga igihugu niyo mpamvu nk'abanyarwanda dukwiye gushyira hamwe twese tukarwanya ihohoterwa rikorerwa umunyarwandakazi byose bi perfect. Usiko buri ntacyo n'ikintu bona buri kimwe cyose zikugikora. Buri yasa shiri. Mana yange. Ibi byose nuko ngiyemba mbona byose bitunganye ku murongo. Shishi ntacyo n'ikimwe nana kuko ko ntatazi kuko mama yarabinyigishije byose yarabintoje. Rero. Ja ngira namahirwe. Sinari kubyigishwa nande. Siko nireze nko kuva nyifite imyaka 10. Cyose shiri. Je ne sais pas si tu es un homme. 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 Tu es un
siko nagiye kwa muganga bakambira ko ntwite ubwo nyine nawe uzwa yigute aba ari ubanga maguru ujya kumureba ujya kumushaka niyo mikino nuzanye no kwiki ngombaje no yindi namukuko wavuze none ndayigute ndayigute wavuze kumuze maze kuko nari nzi ko uri kukumerera nabi urakoze cyane aho ngo urakoze cyane kuko nari ikintu cy'ubwenge basi bwari mu menye ubwenge niyo namvuga nta n'uwari kubyuka ngenera inda ku myaka yanjye imyanya mfite imyaka yanjye gutera ntabwo nari inda uri kumva wakoze neza ko n'uwo wabibwira wese ntabwo yakwizera ahubwo nkugira inama umbabarire umfashe nawe ubifashe sinzongere kukubona aha niba wari unanze unyibagirwe unyibagirwe niba unanze unanyibagirwe sinzongere kukubona aha ndakwiyamye nkiyamye rimwe kabiri gatatu ahubwo mu minota mike mbona ubanga amaguru utaha ujya gushaka kwambwira ngo uko bwegeje ubu ngo ntabwo atwitaza na nde ubwegeje ufite ngibyo ntabwo ari cyo cya hejuru ntabwo ari cyo bivuze gutera inda njye ntabwo naguteye inda ntabwo ntera inda njyewe urikumva ibyo bigufashe kujya gushaka uwaguteye inda nk'uwe ndakwiyamye n'undi munsi hano sinzigiye kubona uhagaruka hatazagira n'undi ukubona usanga akaba ati ngo njya guteye inda wiyane uranyumva neza uranyumva neza ntabwo nimwe bagome ushaka kungereka ibyo nakoze ndaguteye inda ndakwiyamye umva ahubwo gira vuba ujya bigufashe kujya gushaka uwaguteye inda nanjye ngo mfite umukobwa w'inshuti yawe gira vuba nyuma naratashye nza kugerageza telefone ye irananira naje kuvuga banteye inda ariko namuvuze igihe cyarenze barangira aho yabaga bagezeyo basanga yimutse naragerageje nuko naje kwisanga muri isange barampumuriza wamba hafi baje kumuza na Rich mu mahugurwa mba hafi irampumuriza n'udufaranga duke bagendaga bamuha muri ayo mahugurwa naratubitse mbaje kuguramo inkoko zirororoka gera n'aho mbona izo kugurisha nkazanye ngenda nikemuza mama yaje kumba hafi ntigeze anererana yambaye hafi bishoboka ku buryo naje no gusubira ku ishuri za nkoko zanjye nageze aho zirororoka cyane ngenda ngurishamo nkeya nkikemuza utubazo tumwe na tumwe nirira amashuri ndarangiza ndetse nyuma y'ubwo buzima bwose nanyuzemo yaba bumwe n'ubwiza ndashimira mama wanjye no kwigeza nterera yambaye hafi yarandwaniriye ndetse nakishimiye ko ababyeyi bose bakabaye nabo kuko nta mwana wizigera ahura n'ihungabana muri we nk'uko tumaze kumvana birumvikana mwese ko mwabaye mu buribwe pe ubuzima bwanyu buzuyemo uburibwe bwuzuyemo inzira z'itare zisharira ariko nk'uko mwe muba mwarabinyuzemo kugeza ubu mwabonye isomo ryabyo si byo rero nimwe mukwiye gufata iya mbere mu kuburira ba bana bataranyura muri ibi bibazo mukabumvisha uburyo kigushukwa ndetse no guhohoterwa nkawe urumva ko wabihishiriye kandi mu kuri kose nta nyungu wabigezemo si byo murumva ko rero mukwiye kumenyesha ba bana baba bakiri mu myaka yo hasi yo kumva ngo barakundwa barakundana mukwiye kubagira inama ko bakwiye kwirinda n'igihe bibabayeho bakaba ba mbere mu gutanga amakuru si byo mukababa hafi mukabahumuriza byaba na ngombwa mukababwira uburyo kibishashagirana byose atari zahabu muri kumva abo babashukisha utubombo abo bashukisha udukweto twiza uduparufe make-up se nk'abakobwa mukwiye kubabwira yuko ibyo ntabwo bifite agaciro kuruta ubuzima bwanyu bw'ejo hazaza si byo ariko kandi nyuma yaho nubwo mwahuye n'ibibazo n'abandi nabo bahuye n'ibibazo nk'ibyanyu mugomba kubafasha nk'uko na hano tuba twabyize mukababwira ko
nyuma y'ubuzima bubi bukakaye, nyuma y'ubuzima busharira, nyuma yo kubyara, nyuma yo gupfusha se, nyuma yo gufatwa ku ngufu, nyuma yo gukubitwa, nyuma yo guhohoterwa, nyuma y'uko ababyeyi badutesheje agaciro, hari ubundi buzima imbere tuba dukwiye gutumbira. Ntabwo mukwiye guheranwa n'agahinda, sibyo? Kagira njya kuzana imbuto y'ibi bijumba ku murenge. Kwe navuze ntibaduhaye ibintu ariko asenze ko bize. Ako byanyeretse ko umupango wanjye n'uw'ifumbire n'uw'imbuto bitandukanye byose. Byaje kugenda bite byaherehehe byanyuze muzenzira ku buryo uru rugamba ubona urushoje. Umva rero nkubwire mukore wanjye. Buryo uhambaye kirezi ntamenya ko kera. Cyakora koko. Uranyumva? Ndakumva. Kandi muryango ntamenyirira ku muzi. Buriya umunyarwanda yarazi kuzimiza akagira icyo akabigenza neza akazimiza ku buryo utamenya icyo ashatse kuvuga. Ni ukuri kw'Imana. Umunyarwanda? I'm not going to be able to do this. Buriya ntabwo narinze agaciro kanyu. Ni ukuri muraba agaciro imbere yanjye. Mwana wanjye, nagira ngo mbabarire. Mfana bakubabariye ni ukuri. Yewe, Kanya, urabona ko rero papa wawe yahindutse. Yabaye icyaremwe gishya, ubu noneho ni papa nyapapa. Sibyo? Ngaho wihute umushyire amazi muri dushe, aze akarabe ibindi turaza gukomerezaho amaze kuruhuka. Sibyo se? Nuko rero. Umva rero mugore mwiza. Ndakumva. Nagira ngo mbere y'uko njya mu nzu no gukaraba. Mbanze nikiranuye n'umutwaro nikoreye. Umutwaro? Uyu mutwaro se kandi? Ndashaka kujya kwa Muhora keye nkamusaba imbabazi, hanyuma ubundi nkaza nkicara nkatuza.
cyakora ibyo uvuze ni umutwaro nikoreye dore urandemereye niwe umutwaro nsigara ni kuri kw'Imana izo mbaraga urazikeneye umugore yayobora umugore yakubaka umugore yacuruza katari inyonga igihugu niyo mpamvu nk'abanyarwanda dukwiye gushyira hamwe twese tukarwanya ihohoterwa rikorerwa